Bakundangiyemo umujyanama mwiza. Njya nkubaza ngo uri hehe, kumbe wagiye kureba ikibuno, kubera ko ugenda gifite, kubera ko ugenda gifite. Ashaka kwica umugabo wanjye. Kansara w'ibiritiga rubaye n'urupfu njyanywe na cross country byaba ari sawa. Aka ni jye wakabyara, ariko karimo karandaburiza muri iyi minsi. Kansa, bakundangiyemo umujyanama mwiza. Mfite ibibazo byandembeje, byanjengereje, nshaka kungiramo inama, ariko n'umwanzuro wundi ngenda ndawufite. Mvuye kuri Ponsese gutyarisha iki cyuma, aho mubonera namuca ijosi, nakimukubita ku mutima, ndamwica, ndamwica fe, nanjye nduhuke, ndebe ko nanezerwa kuko aranje. Uriya mudamu ugiye inama yamugiraga yo kujumbika amazi ni Aho rero wawuyobye, uwo si wo muti w'ibibazo ufite. Ariko kaza, ariko uzi ko wabivuze ukuri koko, ko agaha kari ku wundi gahandurika. Wowe umenya ibibazo ari uwawe, n'ubu ntiyaba akiriho. Yaba akiriho kuko genda ihangana. Aracaka abasambanye n'umuntu nkabimenya, akajya hariya agafata amafaranga yose yakoreye akayaha umuntu nkabimenya, akajya ahayigiye akabyara nkabimenya, akagaruka akatwicisha inzara n'abana. Do njye nasoroma imboga aho mbonye. Ariko se wowe, umugore muzima asoromera imboga mu isakoshi? Ese ikindi unaroye ku mubiri wawe, ntabwo ukaraba ngo uke, ntiwambara nk'abagore bafite Garukirizaho. Eh? Garukirizaho kandi. Ntuzi no kwisiga utuvuta twisa ngo uke, nta makiyaje wishyizeho. Ntabwo yashatse nsanya, niwe wanshupije, niwe wangize atya. Sinyisiga amavuta ngo amfate, nta kintu na kimwe nakwisiga ngo kimfate. Yabyimbishije umutima wanjye, ndamwica. Umva nkubwire rero, iki si cyo gisubizo cy'ibibazo ufite. Ikindi kandi warakoronejwe, ariko nawe urikoroneza. Nakwiyitaho nkigira neza ku buryo nawe ndeba kumirwa. Nziyitaho atakiriho, kuko niyo nakwitaho ntandeba, ntanyitayeho, ntashaka no kureba n'ahantu undi. Ibyiza rero reka mwice, mwicishije imbugita nayicyarishije amafaranga Waje ngo yanjye. kugira inama hama hamwe, nkugira inama rwose isumba izindi. Ibyo kubimbwira ngo Umva, banza unyumve. Umugabo wawe ntuzajya wumva akinguye urugi, ujye uhita ufata amazi mu gikombe yajundiye, naza uceceke. Biragaragara ko akanwa kawe, wa mugore we, akanwa kawe biragaragara ko ariko kawe nyirabayazana. Wakira umugabo, umuhe icyo kurya n'icyo kunywa. Mucikise yahashye se? Ariko Uze nakwisamuriza idodo nkaho nagaburiye abana banjye, ngiye nkajya kuzima nzikize. Ngiye nazimuha nkazimugaburira atazihashye, kandi byamutera ipfunwe yo guhahira urugo rwe. Kansa. Ikindi Ibyanjye ndabizi, niba byamunaniye, niba utambwira uburyo mwicamo ngo apfe vuba nduhuke. Banza untege Njyewe reka njye amatwi. gushakira Banza untege amatwi. Ikindi wakora, naza amaze guhinguka, umujyane muri dushe, umwuhagire, ugende umusige neza, nimunarimba muryame. Kuryama se yankundira atanyegera, adashaka no kundeba, yinjira hariya akigira impyisi. Ndacyakugira inama, ndacyakugira inama. Nabyuka agiye ku kazi, umwongere, umwoze, umuhe icyo kunywa, umushyirire icyayi ku meza. Mama yaguze isukari se, yaguze amata, yaguze gaze Umva se, banza unyumve. Aza ahaze. Banza Ntabwo unyumve ibyo kandi arya akeneye. Nakubwiye ngo ujye ujundika amazi we, iyo niyo nzaratsi ya mbere. Ikindi uzajya ukora, ukamwambika amasogisi, yanataha ukayamwambura. Mama sheri. Niba agiye aho bari bubimukorere. Mwishyura iki se ankorera? Urumva atagenda. Mwishyura iki ankorera? Imyaka tumaranye kunshupiza gutyo, ureba ameze. Eh? Abandi bagore se ntafite imodoka, ntayibimviyemo, inzu nk'izi ntiyazimvanyemo, ntiyazishyizemo amahabara? Aho ntuye mbese ubundi uburahazi? We genda unkorere ibyo. Ubinkorere. Munsorome Ubundi dodo, uzagaruke. Mugaburire. Umugaburire, Mwuhagire, mugaburire, mukure. Muryame, ukore inshingano nk'umugore mu buriri. Maze ndashaka Byose. kumwica, niyo nama ashaka kungira. Ibyo bintu mbwira mwica iki cyuma, nshaka ubundi burozi nza. Nguhaye icyuma uzamwicisha, aze umukarabye, nurangiza umusige, umuzane, umushyire ku gitanda muryame, hanyuma ubundi ibyo bizaba ari umuti Ni uhagije. Uruhinja se n'uhagira mpeka nka? Erega narwo ni uruhinja. Uruhinja rwa mbere kuri wowe ni umugabo. Niba ananiye, yanshatse nani? Ariko sinisigaga amavuta ngacya, sinakoraga imisatsi nk'abandi bagore, nagendaga ameze nk'umusazi gutya. Ibi byose niwe. Reka nkubwire, ahubwo byose ni ako kanwa kawe ushyira hejuru. Ubaye utuje hari icyo byatanga. Kasa, inama zanjye ndumva rwose umuntu se ko abwira umuntu neza bari kumwe, Umva baganiriye, nkubwire, bagiye inama. Uwakwicishije inzara, wowe umwicisha ibiryo, ukamwicisha n'icyakuzanye iwe, ubundi urore ko adahinduka. Ariko kasa, uyu mugabo wundi Mwari umuteye urwo rubuno rwawe Ubundi rutarakarabye ntabwo neza, muziranye. urumubyigisha. Ariko nkawe wakaraba amazi y'i Kigali, ijerekani igura Umukubita 300. icyo kiboko cyawe kitanakaravye neza, azajya aho bisize Ndamwica tumuhombe twese rero noneho. Bamuhindukirira. Ndamwica tumuhombe twese. Mwice bagufunge. Ntacyo, ahubwo aho kugira urugo rubi nataha amageragere, biraruta. Ego, yenda mama, ngenda iby'urugo sinabizi cyane, ariko ndumva ibyo uri kumubwira ari byo burya. Ceceka wowe, ibyingo ubizi ute? Uzabona uri Rwanda muko ruri abandi rutagusize, itonde, gabanya umunwa. Nshaka kumva ibyo mama arimo Ceceka. kukubwira. Ceceka. Ineza nta gihumbi. Ceceka. Nushaka Ceceka. ubyumve. Inkoni ikubise mu cyawe wirenze urugo, mbabarira sinongere kukumva uvuga. Kandi nakubwiye ngo ntuzajya ubona umugabo wawe, jya ujundika amazi kabitera Ariko yose. amazi azampaza. Ni umunwa wawe, iyo niyo nzaratsi nguhaye. Ariko njye ntabwo naje gutesha inzaratsi, naje kukugisha No inama kugisha y'uburyo inama ndi byose ni bumwice. kimwe, no kugisha inama byose ni kimwe. Hi, rata rero mubyeyi, reka njye ushaka umugabo wawe apfa. Ngenda ashaka kumwica agapfa nkasigara nezerewe, Njyewe nkaruhuka rero- ku mutima, yarambabaje Reka bihagije. nkubwire ukuntu ndi kubitekereza, ikintu cyagufasha kigatuma noneho umwikiza, ahasigaye noneho nta n'inkurikizi. Urareba, ushaka kumutera icyo cyuma kigaswata akakigukubita, ahubwo ari wowe. Ariko buriya uramutse ugiye nko kuri polisi, kuri polisi ukababwira ngo utize imbunda, urayikodesha amasaha 2 yonyine. Kuri polisi? Ugakodesha imbunda amasaha 2, bagushamo udusasu nka dutatu, Kuri ku buryo polisi? burase ku mutwe, mu nda, Mu no mu mugongo mutima, cyangwa mu mbavu. Kuri polisi? Ubu amasasu atatu ukayagura, ugakodesha imbunda, ubundi ukita umwica ukikiza. Iyo nama niyo nari nkeneye, mwana we, koraho umuntu w'umugabo. Cyane, ubundi umwikiza. Ndamwica imbunda kuri polisi. Cyane. Ngaho rero. Rero kure ya sirayi. Ese mama, buriya uriya mudamu ugiye, inama yamugiraga yo kujundika amazi ni ibiki? Yajundika amazi akabera ngo Wumva rero Ni nkubwire, ibyiza. mwana wanjye, ibyo namubwiraga kujundika amazi, buriya uriya mugore ikigaragara umugabo we avuga ngo yaramunaniye, niwe nyirabayazana. Afite umunwa. Apapapapapapapa. Ni n'igisambo, kandi ngo yateka ziriya mboga ngo ntahe ku mugabo we. Biriya ni ibintu njye namubwiye kujya ajundika amazi kugira ngo umugabo naza ananirwe kuvuga, nananirwa kuvuga akora ibintu byose ari nk'ikiragi acecetse, noneho rero rwa rurimi rwe adudubiza ku mugabo ruhagarare. Rero uriya mugore ikigaragara abuza umugabo amahoro, akanwa ke tititititi, aradudubiza, ubundi yarangiza akamuteraho kiriya kiboko, wenda atanakikarabyemo mu kwaha, akamukubita ikibuno. Ubundi buriya uriya mugore azi icyamuzanye. Ugomba kuryama n'umugabo murebana, ukamusoma, ukamureba mu maso. Ikindi kandi yashaka ibintu akabibona bitamugoye. Ngo ku mama, reka Ese? nkubwire rero amakuru udafite. Wumva nkubwire ngo kuryama ngo murebana, ngo ntabwo uzi ibigezweho mama, uzi ubu ngubu abagabo burya bakunda inyuma do, abagabo ngo bakunda bakunda guturuka inyuma nyine. Ibyo bibwiwe nande? Yego komara, mama, njyewe ndi umwana, si umaze kuba mukuru. Nawe muri make bagira gutya bakaguhenesha.